I Gasogi, hanyuma akubita umugabo we amuziza ko ngo yamufasha amuca inyuma. Uyu mugore agaragara ari gukubita uyu nguyu, mu gihe mu minsi yashize hari undi twabonye nawe. Oya, ntabwo Shadiya, ntabwo ari uw'i Gasogi, ahubwo uw'i Gasogi ni wa wundi wakubitaga umugabo imigeri. Wa wundi. Sinzi niba mu magambo ye hari icyo twumva. Kuza nibwo nakwishima. Ni mu rusaku, ntacyo wakumva muri ayo mashusho nyine, kereka waba ufite umwanya wo gushyiramo nka écouteurs nkazingaho, ukajomba mu gutwi cyane hafi tempa. Ariko harimo Ugakora. background y'indirimbo ivuga ngo agahinda karakanyagwa. Aya, uriya ngira ngo ni uwagashyizemo. Yatagaye. Ni uwagashyizemo, ariko nureba uyu mugabo uri gukubitwa, urabona ko ari giant. Umugore yamuhinahinnye arakubita. Njye nagahaye umwanya nkajya nkumva yari kumubwira: "Tumva, ntabwo ndi indaya yawe di, twarasezeranye." Ati: "Nimumundeke mwikubitire." Ati: "Mureke-" Erega harimo n'undi wambaye, waje wambaye agakabutura. W'umukobwa. Ni iri Yaraje Sinzi impamvu iriya ariyo magnifique duhaye niba Ubwo yaraje nk'umusada. Hari undi we wambaye hejuru mu gituza ari tuni. Yaraje mu musa yari muri head. Wayirebye ko video nayiguhaye? Ingazo nyirebe, ndashaka kureba iyo duel ukuntu Ushobora gusanga wenda magnifique yatinye iyo video. Birashoboka. Yanze gushyira amabere. Ku Dore karubanda. nguriya, ahubwo dore nguriya, sinzi impamvu utamubona. Ndamubona uyu nguyu. Nguyu. Uyu wikohoye. N'ubwo niba uriya rero uwo bafatanye mwukabyaramo, yego harimo nuko n'umugabo nawe si shyashya niba bamufasha asambana, ariko urabona ko yemeye. Ariko yafatiwe mu cyuho. Njye n'ubundi mba mbona niba uriya mugore atinyuka gukubita umugabo hariya, niba uyu mugore atinyuka gukubita umugabo hariya ngo ni uko amufasha asambana, ejo bundi ibi bije mu minsi ishize, hari n'ibindi mu mihanda bari kuvuga wa mugore nawe njya mbona mwiza, nawe ugena muri bya bindi byo gushayaya wavugaga. Bari bamaze iminsi bari kumuvuga ngo ukuntu ngo yatandukanye n'umugabo we, ngo kuko ngo gusa ngo amuce inyuma. Ariko abagabo nabonye na edayisi n'abagabo ni benshi cyane, n'abagore nabonaga bari kuvuga bati: "Ibyo ni umurengwe, nta mugore wataye urugo ngo umugabo yamuciye inyuma." Ariko uyu mugore bigaragara ko yafatiye umugabo mu cyuho bya bien, akavuga ati, Ashobora kuba yamufatiye mu cyuho, wenda uriya mugore wambaye ubusa akaba ari we uyu bafatanye nguyu. se. Ariko Ariko se kubona ari kugerageza gutandukanya umugabo n'umugore? None se nyine atabatandukanije niba ari we wateranyije? Bakagombye kuba barema duo, we n'umugabo nyine, nk'abantu bafatiwe mu cyaha kimwe, bagateranira uriya mugore. Oya, buriya wasa. Ariko se umugabo we kuki adahunga? Abantu nabo ntibakundana. Nk'uriya mugabo ufite imodoka yagombye guhita amushyiramo akamwevakiwa. Ashobora kuba buriya nawe yumva yafatiwe mu cyuho nyine, urumva akabona nta kundi yabigenza. Ku buryo se ata Ariko se buriya aramukubita ariko nk'utamwanga. Ayasha. Ziriya nshyi ntabwo Aya. zikomeye. Umugore wese Ziriya hari icyubahiro umugore agomba umugabo. Ni iz'umubabaro, Jonathan. None se uyu mugabo Ni iz'umubabaro, ariko mujya mu rugo. Ariko uyu mugabo Burya mu rugo ikigabo wagihinahina ukakidiha zigapfa ubusa, ariko mu ruhame kuriya fine. None se umwe w'i Gasogi ntibamufunze? Keke 159, uriya muhanda ubahera ni muri Kicukiro uko biri kose. Uyu muhanda. Ni mu Keke 159. Wanahareba. Urebeye muri Google Map. 9, 5, 6. Wanahareba kuri Google Map bahakubwira. Oya, ariko abagabo barakubitwa, ahubwo ikibazo gihari rero ni uko iyo Umuntu waba wari uzi iby'iriya videwo di yaduhamagare kuri telefone 0739249886. Naduhamagara turamwitaba. Iyo ucekinze. 0739249886, niyo wanyandikiraho ubutumwa kuri WhatsApp cyangwa message isanzwe turabubona. Ariko buriya umugore aba avuga ati: "Koko wamburanye iki? Reka nguhe." Ah, kiba gihari. Reka nguhereze. Oya, kiba gihari, ntagire. Okay, umugore ni inshingano gukora effort zose ku buryo azabaza umugabo ngo: "Wamburanye iki?" Ese iriya misatsi umugore afite, umugabo afite ni iyande? Ushobora kuba ari wig y'umugore nyine ashikujemo bari kurwana. Ni wig y'umugore afite wa mugabo. Cyangwa se akaba ari wig y'indaya. Ariko njyewe nisigaye ni aba ku ruhande rumwe wabyita ibishimishije, ariko nubona umugabo ari gukubitwa kuriya akajoma agaceceka agahama hamwe, akarya inshyi zo mu matwi, umugore ari kumukubita recto verso, wabonaga wa wundi nawe yego yakosheje, yafashe amafaranga bari bafite mu rugo 150,000 abijyana muri Wa wundi wo muri bet. Ariko arakubitwa zigapfa ubusa nubireba. Ujye wibaza ngo sosiyete yacu igezeho mu kurinda igitinyiro cy'umugabo. Ese igitinyiro cy'umugabo nikimara gukandagirwa kwa ruriya rwego, Ninde se Ese ubitayeho? izo ngo zizaba zimeze? Ntawe ubitayeho. Hari ikibazo kimwe Ntawe wibaza. ubitayeho. Icyo gitinyiro uvuga barinda, none we ni wowe ubwawe niba utakirinze, ubu kuki uvuga yuko abandi bagomba kukirinda? Ariko umugabo utakora ucenje hano mu isi, ndetse tutagiye kubibaza, Urumva? kandi ko n'abagore atari shyashya. John, Marisha, None se ibyo kuba abagabo ikibazo no kujya gukubita umugabo mu muhanda? Oya, kuba Uriya abagabo mugore yiyambitse icyubahiro buriya we. Oya, ntabwo yakiyambitse. Ariko ikiriho kimwe twemera ni uko n'ubundi turebe uwabiteye mbere ya Wowe uri byose. umunyamategeko rero. Uwabiteye Wowe uri ni umunyamategeko. umugabo. Wowe uri umunyamategeko. Ikintu cya mbere muri iriya case, nta muntu ushinzwe kwihanira. Uriya mugore afite inzego, afite One Stop Center agomba kugana ikakira ibibazo byiwe, urumva? Noneho So turebe no mu mategeko, illiteracy iri mu mategeko. Kurwana kuriya se birakemuye? Ntacyo. Erega, biriya ni ubushobozi. Reka ba bantu twari duhamagaye ibanza babonetse. Yes, hello. Waramutse. Mwaramutse neza. Waramutse neza, Jonathan. Mukomere, mukomere, murambe. Iyo video ndayizi. Ye. I Kanombe. I Kanombe ahagana he? Nyarugunga. Hano mu Kajagari kuri military. Yego. Hari uko abakanyarengwe. Hano kuri military neza, umanutseho gatoya ni ku muhanda w'amabuye, urahabona. Yewe, ndahabona hafi no ku murenge ahahoze Oya. Ahahoze umurenge nako. Ni aho ngaho. None se byagenze gute? Ku muhanda ujya kwa Habyarimana neza gatoya, muza kuganda kw'amabuye. Okay. Hanyuma se ngo byagenze gute? Byagenze gute? Uriya mugabo ubona yari avuye kunywera ahantu mu kabari yiyaritse, nacyo yari mikina. Ariko bivuga ko yari ari kumwe n'indi shoreke nyine. Ye, barebana umupira batingawe. Batsinga ko njyewe nari nahari nyine, uwo musore namubonaga, urumva? Ariko ntabwo banywanaga cyane ngo bikabije, ahubwo uwo mukobwa yanywanaga n'undi mugabo. Uwo mukobwa bari kumwe. Ariko uwo mugabo, uwo bakubise, nawe nabonaga asa nk'uwishyura. Hama ubwo basibye umuraza guhamagara umugore we ati: "Umugabo wawe ari kumwe n'indaya." Bagateranya. Bagateranya, urabyumva? Ubwo bari barimo bitahira, bageze kwa ako gahanda k'amabuye, ubwo umugore aba yaje nyine yarakaye bya hatari. Yashyizemo training ya siporo. Na kariya gapira ubona k'umweru. Ubwo aratangira arakubita ishyamatwi, aramena, arakubita umugabo nyine, ubona nta kintu yigeze amukoraho. Uyu mugore w'amabere se? Uwo mugore w'amabere niwo bazanye, yaramufashije umwana. Ubu ubona yambaye nk'agasengeri, si umubona? Uwo yaramufashije umwana, ari kumwe n'abandi bakobwa nyine barimo bavuga ati: "Kubita, kubita." Bari baje mu ntambara. Ari muri intervention team. Baramubwira ati: "Inzara tugufashe umwana." Ariko uwo mugabo, amakuru nabashije gukurura aho ngaho nuko bavuze ati mpamvu atamukubise, ati ntabwo ari umusivili. Yego rata. Okay. Yego sha. Ati mpamvu atigeze amukubita buriya ngo mubone ngo kwa kundi yitonze ameze nk'intama, bakubite, amukubite cyangwa se akayamena. Nka kwa kundi bajyanye Yezu sha i Gorogota. Ati ntabwo ari umusivili, ati tibura niyo mpamvu atigeze agira icyo amukoraho. Yego sha. Urabona ko yamukubise iki, yajya amwambura. Njye nari mari nyine, amwambura na telefone, ahita ayihereza uwo mukobwa w'amabere. Amukubita, amukurubangana, amukurubangana gutyo, umugore aza kumureka, aramurekura, noneho barataha. Ariko uriya mugabo ashobora kuba nyine hari umusa umurimo, kuko urabona hari intege nke. Oya, nta ntege nke afite, ahubwo azi kwikinga. Ahubwo Arahisha ntuze. urabona uko yari ameze kuriya, ahanini kwa rugu yari abizi yuko bari gufata amavideo. Ni ukuguma yunama. Yikingaga ku kazu kose, ku kazu ruguru, urabibona? Oh my. Kugira ngo batamufata videwo nyine. Isura igaragare. Umugore we akakubita ashaka kugira ngo bamufite videwo, umugore, umugabo akasanga nk'urikingira ikote bw'akajageti, uraribona? Ikibazo cy'uyu mugabo, azatwara igikombe cy'abagabo bihanganye, bazashyiraho na momo rwose, tugire tumusure. Njyewe mbere rero, mbere ubwo mubona nyine aho muri ako kabari, kuko yari afite agashakoshi k'abagabo, k'abagore. Umugabo. Umugabo, uwo mugabo nyine. Yaragize ngo ni ugutinganya njyewe. Ko bihinduye isura se? Nyine yari afite agasakoshi nyine huzuyemo amafaranga. K'abagore ariko. K'abagore nyine. K'umweru, ntabwo bagafotoye ngo mukabone, niba bahise bakamwambura mbere yuko bafotora, urumva? Yego. Kuko njye nari mari gutya furu aho yanyweraga ku kabari ndakazi, nari ndimo ntera amaso, yahise nari afite agakapu k'abamama nyine k'agasakoshi ukuntu, urumva? Hashize igihe kingana iki bibaye? Ko video twayibonye ejo. Urumva bari barimo barareba match ya Arsenal. Ku wa gatandatu. Ejo bundi. Ku wa gatandatu nimugoroba mu match irangiye neza barimo bataha, niho umugore yaje yaraye aratangira arashwanyaguza. None se ku gasakoshi ubwo kaba kari iyo nshoreke yari yitwaje yanabitsemo amafaranga, umugore agakurura amakuru ati umugore, umugabo wanjye katayegereza isakoshi mallette y'abagore, none ayitwaye ati irimo noneho n'amafaranga. Ntabwo icyo kibazo rero nakibarijeho nyuma, niho naje kujya agatekerezo. Bano barimo bamukubita nyine, urabizi igihe aricecekeye nyine, ndacyari muto nyine, nta kintu nari kuvuga, urumva? Ntabwo nari kujya mu ntambara z'umugore n'umugabo n'abandi bagabo bari aho n'abakobwa basaze. Uba ugiye mu ntambara y'ubucucu, ariko Muhozi yavuze.